Iyo NTB irazira, irakweshura, irajyana, ntibigeze batwishyura. Twari twifitiye icyuzi cyacu cyabaga muri kaburimbo, iyo ni Shiku. Twari dufitemo n'amafi ye, turoba, tubayeho neza. Ubwo uwo mushinga wa Shiku uraza mu cyuzi cyacu, uragitsiba, n'amafi birigendera. Turageragera, banga ni ukuri kw'Imana kudusinyira ngo dufate amafaranga nk'uko abandi bari kuyafata. Iryo ni ishyirahamwe nkubwira, koperative Turengera Ibidukikije, niko batwita. Ni ukuri turagenda ku murenge, turagenda ku karere, ku bw'amahirwe bati: "Ngaho hari umuntu urava i Kigali, aze arebe icyo cyuzi, abasinyishe." Araza da, yaraje, yaje mu kwa gatanu tariki 20, aza kudusinyisha. Arasinyishije, turamubwira duti: "Se kureba imyaka yose imaze, bene wanyu mwarabasinyishije, barahembwe, twaba twabashigajwe inyuma n'amateka b'icyuzi, ni twebwe dusigaye. None ubwo uri kumva bizamara nk'igihe kingana iki?" Ngo wenda ngo nimutegereze amezi 3. Si mu kwa gatanu? Ngaho amezi 3 yarashize, nta n'inkuru wakumva ngo wenda agageza aha, ese garabuze, ese garabonetse? Ubu turi mu gahwirahwiro, twabuze n'uwatuvugira, twabuze n'uwavuga ati: "Yemwe, wenda byararangiye, nta n'ibyo muteze kuzabona, mwakoreye ubusa." Mu by'ukuri ubutaka ni ubwa leta, ariko se imbuto zacu zari zirimo? Ariko se imibyizi yacu twakozemo? Ntituri kuburana ubutaka? Ubutaka bwabaye bw'Abahutu, narayobewe ngo kera, kandi kera bwari ubw'Abatwa, ariko mwadushize hasi pe, twashigajwe inyuma n'amateka koko. None ngewe nimba ndi kwibariza ngo nimudusubize ibyo twari twarakoreyemo n'imibyizi yacu, ubutaka bwanyu mu buhamane, data ni ubwanyu. Ubu naba ndi kuvuga nabi, mwa bayobozi mwe, babyeyi mwatugwanyeho, ko twajyaga kugira ngo tugure izo mbuto z'amafi, tukajya mu makara guceba amakara, icyo bita kujaga amakara, kugira ngo tuterateranye udufaranga. Abashoboye kujya gusaba, ariko gusega, bakajya gusega umuturage, umuturage akabaha, twese tukaza, ayo mafaranga akaba ariho tuyateranya tukayabona, ko ntawakuraga munsi y'urugo ngo yahinze, yejeje, ngo yagiye kugurisha ngo abone ayo mafaranga baraterateranya ya komite koko. Mwatubabariye ko natwe twakoze, mwatubabariye ko turi Abanyarwanda kimwe n'abandi, ntimugumye kudusubiza inyuma nk'uko ari rya zina ngo twahejwe inyuma n'amateka. None mwebwe nimba ari uko nguko, nimba ari amateka ya mbere yadushigaje inyuma, namwe mushaka kudushigaza inyuma, ari mwebwe mwadushize imbere hubwo. Nyakubahwa Paul Kagame, abayobozi mwese muri kunyumva, banyita Nyiramajyambere Sipuranse, umwana w'umutwe, ariko mwarakoze, si nkinyagirwa. Ariko noneho nimutugwaneho, inzara itumereye nabi. None se tutagira inzara duhinga hehe? None se tutagira inzara, uno abanyeshuri dufite ubu ngubu biga nta n'ifomo bagira? Ikintu kimbabaza, umurenge wa Basa, akarere ka Rulindo, ni umunyeshuri witurunya ati: "Ngiye ku kigo kwiga." Nta muntu w'umunyeshuri baha igikoresho, inifomo ntayo, ibyo biryo ntabyo babona, n'utwo babahaye batubacyurira ngaha. Ni ikirori rwose kw'iki kigo. Bari guhereza abana babo udutike ngo batanze, ngo nimba ari bitatu. Abo babatwa, abashigajwe inyuma n'amateka, ntibatubahe, niyo batubahaye utwo turyo batuba tubacyurira ngo nyamara ngo mumenye yuko ibi biryo atari ibyanyu, ngo nibyo bashoye amafaranga. Urumva, nta kaye, nta karamu, nta n'ifomu, kandi bazi yuko turi abakene gwimbi, hasi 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 hasi. Ni ukuri kw'Imana, umurenge wa Basa, akarere ka Rulindo, kiyobaza ikibazo dufite, abatwa b'Ikiruri, bazi ko kandi turi abanyuma mu bukene. Njye ubu narumiwe, nyamara navuga gutyo ngo ndi kuvugagura, ngo ndi kuvuga nabi. Bayobozi, ibisigaye niyo baduhaye amafaranga y'icyuzi, ubu abana bacu baba bambaye inifomu, aba bana bacu baba bambaye inkweto, ntibaba bajya ku ishuri batambaye inkweto, mwabavandimwe mwe. Ikindi nongeye kumigwa, bayobozi muri kunyumva, ngiye kumva numva ngo abasaza bose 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 bo mu mudugudu wa Kiruri babashigajwe inyuma n'amateka, n'abakecuru barimo, ngo bavuye muri VUP. N'umwana w'umwega niho urawumve. None se ubwo ko babavanye muri VUP, mutagira epfo na ruguru, muri abakecuru, ngaho natwe dufite ingufu, twabuze icyo dukora, turashabika bikanga. None nk'umukecuru utivana nkwari, umusaza utikura nkwari, bageze mu myaka 70, 80, reba, arabana baza kugira imyaka 110. Baratinyuka bamukuramo, noneho nta n'umwana afite. Icyo cyo uwo mwana bavuga afite ngo ni Mashenderi, ni ikibobo, n'akarere karamuzi ko ari ikibobo, bahora bamufunga magi wawa. Ariko baratinyuka ngo babavanyemo. Ndumigwa. Nese ubu noneho turavugira he? Ese ubu turatabaza he? Mu nama bakajyaho ntabyo. Hari guma mu rugo ya mbere niho baduhaye urugo butanu, urugo butanu, urugo tifuriho. Mfite umwana ngo ariko Nyamajyambere ngo nta mafaranga baguhaye, ngo ubwo ngubwo sosiyale w'umurenge yarabikoze, ejo yagiye yagwaye kanseri, ariko yaragiye ajya ku murenge bwa mbere yego bamuhaye imfashanyo, nta kindi kintu cyaza mwako kaboko kuko icyuma bagikuyemo. Ntwari zacu, biganza bigabe byiza, biganza bigamariza, biganza bitanga birekuye. Ntwari Kagame, Paul Kagame n'abayobozi b'akarere ka Rulindo burya ni beza, tugize gitifu muzima. Nabashimiraga rwose. Umva ye umuhijya bumwe akayobya mu burarimbwa yiwe ngo ngwiki byawe ndarivuga intwari wenda muze mujugunye. None rero bayobozi intwari, nta kintu kidutunze, nta kintu dufite, ni ukuri kwa Nyagasani. Cyokora Mana ubabwire uti mukomeze mukorane umurava kandi mukomeze mukorane umuhigo. Intwari ni nziza, ntabwo yiganyira yishakira inzira. Uti murebe kuntu abashigashwe inyuma n'amateka babona amafaranga yabo y'icyuzi barayakobokeye, ariko kuki twayakobokeye mukanga mukayarya ahubwo mukayasindamo mitsingi. Ndarangije mwana w'abega. Benshi mwajyaga mwibaza muti ese ibi bintu byavuye?